neza. Ngo mbwire icyo kibazo, mutege amatwi. Ikibazo nyine, umwana wanjye nyine ari ku gasozi. Iyo nyine nitegereje ukuntu tuba tumena ibiryo, numva nyine ntabibayeho neza pe. Yapa, nanjye ndarambiwe kuba muri iyi nzu ndi njyenyine. Mumuzana ajya aranaranganiza mama. Ntiwumva? Ariko mwana wanjye, ndagukundaga, ariko ikintu kimbabazaga ni kimwe: kuba ufite umubyeyi wishoboye, ukamariza imyaka 7 ukiri ku muhanda. Ndakubwiye ngo nyina wundi ndaba ari nyoko, urabyumva neza? Uzitwararike. Nitwa Mugoyi sha, nabaye mayibobo igihe kirekire, yewe nasyaze ibiryo mu mapuberi y'abakire. Ariko ikintu cyambabaje ni kimwe, ni ukuntu papa afite amafaranga akaba yarataye mama, na mama nawe akagenda akansiga aba mayibobo imyaka zingana gutya kandi papa afite amafaranga. Rero mugo, ngewe ibintu nakubwira wowe, ihangane, wenda papa wawe azaza agufate nawe ujye kuba muri uwo muryango warimo. Ikintu rero kimbabazaga ni kimwe: papa afite undi mugore, barakize, ni abakire. Nusi nyine nawe wazagenda ukajya kubayo. Ariko ndago yanyiteza. Kubera? Baravuga ngo ubugabo butisubiye bubyara ububwa. Reka ntegereze, wenda nawe azabitekerezaho ajye kumbanisha. Noneho uwo muryango afite umwana umwe w'ikinege k'uwo mugore. Nusi nyine nawe sohita ugenda ukaba uwa kabiri. Reka ntegereze gusa, Imana ireberaga abana b'imihanda ndagihumbi. Buca papa wawe naricaraga akavuga ati: "Mu cyaro mfitemo umuhungu witwa Mugoyi." Akavuga ati: Sindirwaga ko sindi kuzerera no mu mugi hose simbageraga, twizereranaga nawe urabiyoboye. Nta muntu utakuzi gusyaga ibyuma pe. Bose baranzi. Wasyaze n'amabyi, umva. Gusa nyine. Wowe ihangane, papa wazaza kugufata. Reka dutegereje turebe. Tegereza, bibaho, bibaho. Shaka umukozi, reba ino bintu nzabivamo. Mwana we, mbega umunaniro! Nanirwa sinabi. Umeze ute se shuri? Yewe mama. Mwana wa. Meze uteze? Makuru se? Meze. Ese izi ntebe ko mbona uri kuzisohora byagenze bite? Biba ngewe mushaka umukozi, kubyuka ndakoropa, reba nibwo nanabyuka. Byagenze ute se? Ngwino umbwire ikibazo ufite. Njye nyine ikibazo mfite nuko ari nta mukozi mufite, mushaka umukozi. Ko se ntabwo ujya umenya ko ukuze? Ndakuze, ariko njyewe ntabwo mwambyaye ngo njye ndaza ndi kwirirwa ndi gukoropa. Ni impaka ngo mbese mu gihe tudafite umukozi ibintu bigomba gukorwa. Reba, nta cyayi nanyweye nibwo nabyuka, none naho mbyutse reba ukuntu ahantu hasa ngo njye kunywa igikoma. Mwana wajya umbabarira, baravuze ngo umwana umwe abika imara, ariko mana ndabona ari Mama wanjye, urambabarira koko. Wariye se? Nariye se ibivuye. Siko se ndabona. Na papa nibwo yagera ahangaha. Yaje se? Noneho tuziye rimwe, ari he? Daddy, karabe karabe. Chéri, waje. Yo. Nari nkukumbuye. Komera, komera. Meze Komera, neza. komera. Uri kumubera nk'utamerukara. Ni urukumbuzi rwinshi. Uri gucara. Umunsi wagenze ute? Reka nkujyanire bino bintu. Nta kibazo se, uri kumva se umwana wanjye atamaze gukura? Amaze kugira Bwazi ubwenge. Ubwenge cyane. Ubwo nyine urabona umukozi hari ibyo atakora kubera umukozi, ariko nyine hari akantu nshaka kukubwira. Kameze gake. Iki ni cyo gihe nshaka kukubwira, mfite umwana kandi sinabikubwiyeho. Ariko wawe ukamanje kuba wamaze uko niriwe, nanjye nkakubaza uko wiriwe, dore urambwira amakuru wisunyakiriza ibintu nk'ibyo. Ahubwo se wiriwe Si utumeze neza? Mwasuhuzanyije se? Meze neza, naho wowe se? Nanjye niriwe neza. Ngo mbwire icyo kibazo, mutege amatwi. Ikibazo nyine, umwana wanjye nyine ari ku gasozi. Iyo nyine nitegereje ukuntu tuba tumena ibiryo, nkareba n'uburyo umwana wanjye ari hanze ari gusafaringa mu nzira bamukubita, numva nyine ntabibayeho neza pe. Yapa, nanjye ndarambiwe kuba muri iyi nzu ndi njyenyine. Mumuzana ajya aranaranganiza mama. Ntiwumva? Humura, tuzamuzana, sibyo? Uzana. Umenye ubwenge. Amasafa koko, Safa, uri umwana mwiza pe. Papa, ntibamuzane tujye turakina gusa. Nibyo. Iyo uri kubona ino mitungo Amasaka ntazayisigarana njyenyine. Nta kibazo rwose. Chéri, uba urumva nta kwanga umwana, nkifata nkanga umwana n'umubyeyi. Reba, twabyaye umwana umwe, nashatse urubyaro nararubuze. Niyo Urumva mpamvu uwo mwana njyewe baramuzana rero. Ntabwo rwose byakunda niba muzana. Cyabikoze Imana ijya gutanga yabanje yabireba. Impereza mama Safari, tubyara umwana witwa Safari uzi kwita ku muryango. Mugabo wanjye, ndagusezeranya, muzane, nta kibazo, nanjye nyine ndi mwana. Nanjye iyo tujya turajyana ku ishuri. Se ngushimire mu ndimi zingahera hajya? Ubwo twize indimi zingahe? Ni nyinshi cyane. Merci, asante, urakoze, thank you. Thank you too. Nta kibazo, mugabo wanjye. Ese hano haba hari ibiryo n'icyako? Nta kibazo. Turabishaka. Jya kuruhuka. Papa, Rero uri wabuze gutinda n'umuntu ngo ujye ugukuriramo kumuzana. inkweto ariko. Mama Safa, urakoze cyane. Ibyo byose, cyari ikintu cya mbere cyari kinteye ubwoba, ni umwana wanjye Mugabo rwose, wa rwose. nakubwiye ko n'ukwezi nzakwiba, nta kintu kizigera kikubabaza, ndagusezeranyije. Genda umunsi ahubwo ukuntindira. Ariko rero hari ikibazo mfite. Ibyo byo kumuzana ndabyumva, ariko se chéri, ko wambwiye ko ari umwana wo ku muhanda, ari mayibobo, uwo mwana numuzana, urabona dufite umwana umwe, afite iminsi, ntabunga, ntagira ute. Abana bo ku muhanda bariba, baratukana, bagira ingeso nyinshi ntazi. Mu by'ukuri bizagenda bite, mugabo wanjye? Ya humura, tuzamutoza. Si Zamutoza. nkaho uba uri kuvuga iki? Cyaranganire na so. Ahubwo uba uri kuvuga iki mu by'ukuri, usigaye ucyogoranye? Ah, ntabwo ari ukubwo. Uba uvuga iki? Data, mugabo mwiza, uwo mwana ndamukunze, ariko ikibazo, izo ngeso urabona uzazihanganira? Rwose ubu rero wahaye Safari, se waba uzi uburyo Imana yakuremye ikurora? Ndabizi cyane. Yaguhaye umutima mwiza, watoza, watoje Safari umuco mwiza wo kuguma mu rugo. Impamvu uwo mwana yirirwa ajya hanze asafaringa ni uko ari mu mibereho mibi. Aje yabana na Safari, nawe ukamutoza umuco mwiza, nawe ni umwana mwiza, ni uko ari ubuzima. Simbizi, nyamara uba ubitekerejeho, nawe ndi kumva yenda twajya nka rimwe mu kwezi tumugenera akantu, ariko tutamuzanye muri uru rugo ngo yanduze uno mwana. Reba, uyu mwana wanjye ni ikinege, niwe mfite wenyine. Ya mama, kuba mu nzu ndi njyenyine ndarambiwe. Niba Yego Safari, mama Safari, uwo mutima ko ndi kumva utangiye kugira umutima? Ntabwo ari umutima mubi, si umutima mubi, kandi sinshaka kukuvugisha menshi kuko ndabizi urananiwe, sibyo? Kandi urabizi ndakumva buri kimwe cyose pe. Ahubwo se ntakundi. Papa, uba ugiye kuruhuka, nimugoroba urajya kumuzana. Masafa, nawe ruhuka. Uraca ngenda. Komera mwana wanjye. Ndanari mberuka kuza kukuvomera. Wari ugize igihe kirekire. Wari waragiye hese? Oya, nabaga nandi muno, nuko nabaga nagiye gusyagira mu Oh, mwana, warakuze. Nabaga Di nagiye mu mugi. Icyumweru kimwe. Sha, nawe nkurakabyaga iminsi 5. Oya, twicare tuganire, ntabwo ugenda noneho tutaganire, ntabwo bishoboka. Iminsi 5 mwango ni icyumweru cyose, icyumweru cyose, uzi ngo Rero umuntu narahindutse, naba narazanye n'ubwanwa. Muntu we rero, nari narakubuze. Wararambuze. Natekaga ibiryo bikabura n'ubijya. Yewe we! Kandi kandi urabizi wasanga niwo habaga harimo n'ibijumba. Ibijumba se byari byobura? Ngatwe no mu cyaro ubwo nibyo byari byobura. Andomberaga umusazi arigombaga ibijumba kwanye, ndombeshaga arigombaga ibijumba bihiye, ngata nanjye ngiye kubitwikamo nyiramunongo, ngabinomba kandi bihiye. Ariko imihanda zaragushaje. Oya. Kuzibaho igihe kirekire byakwishe mu Uzi karya nigeze gutwara nyiramunongo y'imbungure, ngashyiramo imbungure, ngaza ndazihindura zose, kandi ngakura imbungure 100 ndazimaze. Ariko muko imana wagira, reka kuza kunzetsa mana. Buriya iyo ndagufite mu rugo rwanjye numvaga mfite irungu ritaba. Nanjye rero muyo nanjye iyo ndaje kugira ngo tuganire, ntabwo numvaga ndekanye, kubera ko nawe urambona gusekeje, umeze nk'amavuta k'igihwagari. Ariko mwana wanjye, ndagukundaga, ariko ikintu kimbabazaga ni kimwe: kuba ufite umubyeyi wishoboye, ukamara imyaka 70 ukiri ku muhanda. Aho kokoze hasi nyibutse ibuye. Gute se kandi noneho rero? Papa agiye kuza kunjyana, njyane kubana na wa mugore we, kubera ko nta bakiriya afite umwana umwe w'ikinege, nanjye njye kubana nawe. Ibyo bintu ndarumwe nanabyiyumvisha mu matwi gawe. Oya, ni biri sérieux. Nagize ngo nawe barakumenyeshe. Ntabwo nigeze mbimenya. Ngiye kujya kuba mu rugo rw'abakire. Imyaka 70 si wa muhungu we, imyaka 70 zishize atakwiteza, ukiri uruhinja, ko uko bagutaye, habe no kuba bo kumenya. Ubu ngubu noneho nibwo akwibutsa umaze kuba umugabo. Nanjye ndi kwibaza, ariko nyine amahirwe nawe wangira inama, nicyo cyatumije nanze, nuko nyine nabanje kujya mu bikabyo. Rero wa mwana we, buriya ndagukundaga pe. Buriya nanjye kukubona uri ku muhanda, buriya niko nanjye nta bushobozi mfite. Mba narakuzanye ukaba iwanjye, ariko ngura akafungo kamwe k'ibijumba kugira ndamuke. Kandi nanjye urudagwanjye uraguzi. Urumva, niyo ngukoreyemo bibiri, nanjye nsigaranaga bibiri. Buraca nkenda. Ariko umuyomba uvukana na mama, nubwo mama yagiye mu Buganda tukayoberwa iherezo rye. None papa ko afite amafaranga, umbwiye iyihe nawe? Umva, ikintu cyo nakubwira rero, wa mwana we, abizi ku muhanda wagize ubuzima bubi, ariko ikintu nakubwira, ni byiza kukujyanayo, ariko ikintu kimwe kizabaho, uzitwararike, Uzitwararike. Kubera iki? Kubera ko buriya umugore utarakubyaye ntabwo yakigera gukunda na rimwe. Wibuke ko uzaba ugiye mu mitungo zo bacanye zutazi iyo zavuye. Urumva rero, unacunze nabi yanakwica. Zadi ibyo yavugaga mu mukasiko ngo ndagaba ari nyoko. Ndakubwiye ngo nyina wundi ndaba ari nyoko, urabyumva neza? Uzitwararike.